ni by'agaciro aka kanya kuba ukurikiye Kodu TV ngenda cyari Jacodu Karivano tugiye kurebera hamwe amagambo ya nyuma nyakwigendera perezida w'igihugu cy'u Burundi Pierre Nkurunziza yasize avuza asa nkaho aca amarenga yuko iminsi yiwe ya nyuma yegereje. Ibi byatangajwe na Evaliste ndayishimiye uherutse gutorerwa kuyobora Burundi, yakomoje bwa mbere ku rupfu rwa Nkurunziza ari n'ijambo rya mbere yagejeje ku bene gihugu ndetse n'abari biteze ijambo rye rya mbere nyuma yo gutorerwa kuyobora Burundi. Ndayishimiye Evaliste yavuze ko azakomeza aho Nkurunziza yaragejeje. Yasabye abarundi kwirinda abantu bacikamo ibice muri ibi bihe igihugu kirimo. Abari bari Igitega barabizi, Igitega urebye navuga ko ari wo munsi yadusezeye, nta muntu wabishidikanyaho. Amagambo Nkurunziza yavuze nimwongere muyatekerezaho kugeza ubwo anavuga ati ubu turabimitse. Ni ukuvuga yararangije kuvuga ati nge ndarangije. Niba mwibuka hari akajambo yavuze ngo mambo kwisha ibintu birarangiye. Nanjye ubwanjye yabonye umwanya wo kunsezera njyenyine. Twese yaradusezeye n'umuryango, araduhamagara ati nimuze mbaho umugisha. Turajyana n'umugore wanjye aduha umugisha, aravuga ati yabivuze turimo turasenga, asaba Imana ingufu zari zindimo, asaba Imana ati ingufu zari zindimo nizibagiyemo namwe, izari mu muryango wacu nizibagiyemo. Nkurunziza yapfuye afite imyaka 55. Ndayishimiye avuga ko yabonye n'umwanya wo kuvugana na bwana Nkurunziza ku buryo bwo kuyobora igihugu kuko aho cyari kigeze ahazi neza. Yagize ati nta kintu navuga ngo mfite icyo ntari nsigaje kumubaza, byose mbifite mu nyandiko kuko ibyo nari kumubaza byose nabonye akanya. Twagiranye ibiganiro byinshi cyane, n'ijambo ry'Imana yampaye impamba yaravuze ngo uzakomeze ugendere kuri iri. Wagira ngo nyine ntituzongera guhura igihe tuzaba dutangiye ubundi butegetsi. Murabyumva mfite ibyo ngenderaho. Ibyo yambwiye ati ahangoye haraha twahakosora gutya. Ndayishimiye yasabye abarundi bose gukomeza umurage wa Nkurunziza wo gukundana, bakumva ko ari abavandimwe ndetse bagakunda n'igihugu cyabo. Ngewe nari Jacodu Karivano, iyi ni Kodu TV. Wakora subscribe, reba hasi ahantu handitse subscribe hakandeho n'akantu kameze nk'inzogera nako ugakandeho, ntacyo bitwa dukomeze kubana. Hanyuma turahura mu nkuru zacu z'ubutaha. Ariko nanone mbibutsa yuko mu Burundi ubu ngubu abantu 5 bamazwe kwicwa na coronavirus, bari ni imfungwa zo muri gereza no muri gereza ya Ngozi. Okay, tubane mu zindi nkuru. Kodu TV ni channel ibagezaho amakuru, imyidagaduro, ibintu bitandukanye, ubuzima, the training byabereye aho ariho hose. Okay, wakoze kubana kanjye, reka duhure mu nkuru zacu z'ubutaha. Hasta la vista.